Mu gihugu cy'Ubufaransa hari umusirikare watorotse muri Ukraine, uyu mugabo akaba yari yagiye kurwana muri Ukraine. Ni nyuma yaho Ubufaransa bwakoraga sensibilisation zo mu ibanga, noneho bakagerageza kugenda batwara abantu bari barakoze igisirikare. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Ville Franc nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko muri tayari mwese ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwahageze Imana ibahe umugisha, kandi niba mutaranahagera mutebuke muze dutangirana amakuru kugira ngo sinze kugenda haze kugira umbwira ngo namusize mu makuru. Nimudukubite subscribe, nawe wamaze kudukandira kuri subscribe kaburi muri bano 40,000 tubona hangaha. Uri umuntu w'umugabo cyane, kandi nanjye ndi tayari gukomeza mbashimisha mbakubita amakuru atari kivumbi kugira ngo tujye turushaho kumenya ibivugwa ku isi. Ni ka kazi kenshi kandi tugomba kugakora uko byagenda kose kugira ngo tujye twereka abantu isuko izunguruka. Turirukanse tujye mu gihugu cy'Ubufaransa. Mu gihugu cy'Ubufaransa hari umusirikare watorotse muri Ukraine, uyu mugabo akaba yari yagiye kurwana muri Ukraine. Ni nyuma yaho Ubufaransa bwakoraga sensibilisation zo mu ibanga, noneho bakagerageza kugenda batwara abantu bari barakoze igisirikare ndetse bakagenda babatwara mu ibanga. Ubufaransa ntabwo ngo bwigeze bubishira ku mugaragaro buvuga yuko bukeneye abavetera barwanyeho nka za Iraq cyangwa barwanyeho muri Libya n'ahandi, ahubwo babikoraga mu buryo bwa secret. Noneho nibwo rero uyu mugabo witwa Abdulori Boku nawe yaje kugenderamo ajya muri Ukraine kujya kurwana gufasha Ukraine nk'uko nyine bari babibabwiye. Nyabu umuceri wose arawufasha bita hasi arawushwanyaguza umeneka hasi ku butaka nta bintu byo guca ku ruhande. Nyuma yahagereye muri Ukraine aragira ati: nageze muri Ukraine dutangiye kurwana, hari abantu bamwe twagendaga dushobora gufata cyane cyane abasirikare b'Uburusiya twarabafataga, ndetse tukagira n'igihe twafata nk'abantu bamwe na bamwe batavuga rumwe na Ukraine cyangwa se ari abantu babaga ari abagerageza kuba bafite communication n'Abarusiya. Abangaba ingabo z'abanya Ukraine ibintu babakoreraga narabirebye mu maso yanjye numva ngeze agahinda, ndabyibuka neza. Aba basirikare b'abanya Ukraine bigeze bakubita umuntu gutya gutya ndi kubareba, noneho bakubita umuntu nta n'ikintu bamugize, bamushinja yuko ajya avugana ngo n'Abarusiya. Numva ngeze impuhwe. Ariko kandi mu by'ukuri buriya iyo uri mu gisirikare uri ku rugamba hari amategeko atugenga. Atamaye amategeko rero kenshi cyane iyo turi mu ntambara hari amategeko tuba tutagomba kwica, ndetse cyane cyane n'igihe twafashe n'abantu cyangwa twafashe imfungwa ibyo tuba tugomba kubahiriza, tutagomba rwose kuba twarengera ngo tube twashobora kubyica nkana. Rero jyewe nkurikije ukuntu nabonaga abanya Ukraine n'ukuntu numvaga birirwa biriza ndetse bavuga ko bahohotewe na Vladimir Putin, narabarebaga nkumva ngeze agahinda nkavuga nti nanjye uko bimeze kose nzakora ibishoboka byose ntange umusanzu wanjye kugira ngo njye gufasha abanya Ukraine. Ariko ibintu nabonye abanya Ukraine bakora bari mu ntambara byatumye ntashobora gukomeza nicaye mbarimo ndetse ndimo mpanganye nabo cyangwa ndimo kubafasha mbaha umusada. Ibi ngibi ntabwo nagombaga kubyihanganira habe na gatoya. Niyo mpamvu nahisemo kuhita ntangira kubanenga ndetse mbabwira yuko mu bintu barimo barakora binyuranyije cyane cyane n'amategeko agenga intambara. Ati jyewe ndi umusirikare nigishijwe igisirikare bambwira amategeko y'abantu mu gihe turi mu kurwana, aho igihe tugahura n'abantu nk'aba ngaba ukuntu tugomba kubafata. Ubutumvikana bwanjye nabo nibwo urebye bwatumye mfata umwanzuro wo guhita niyemeza kuva mu rutabaro hano no gushakisha ukuntu natoroka nkava hano muri Ukraine. Kuhava byarangoye cyane kuko jyewe nabonaga ntari mu basirikare bashobora gukomeza guhangana n'abangaba. Nabonaga bakomezaga gusa n'abakora ibintu bihabanye cyane n'ibyo n'amategeko ya gisirikare ari ku rugamba. Ikindi ibintu byinshi bakoraga barabikoraga bakabigereka ku ngabo z'Abarusiya bavuga ngo nibo babikora. Hari ibintu bimwe ntashobora kuvuga ahangaha mu bitangazamakuru, ariko ndashaka kukubwira yuko nta musirikare n'umwe wa Ukraine nabonye agirira neza abafungwa
cyangwa mu gihe yabaga yabafashe nabonye ibintu bibi cyane muri undi hariya muri Ukraine rero nkimara kuba blaminga cyangwa kubabwira nti ibyo bari gukora ntabwo ari byiza batangiye gusa n'abashaka kunyigaho noneho ubundi bashaka no kuza gushaka kunyica bategereje yuko tuzajyana ku rugamba bakankubitira isaso ibi byose narabimenye maze kubimenya natangiye gushakisha uburyo nta mbega nshaka ukuntu nazatoroka nkasubira iwacu mu Bufaransa kuko nabonaga ko ubuzima bwanjye buri mu kangaratete nakomeza avuga ati nageze aho ngaho kugira ngo mve muri Ukraine birangura mbura amahitamo habe na gatoya neza ku buryo nageze aho ngaho ndi gushakisha uko natoroka ndabibura noneho nshaka n'umuntu wanyicira mu rutabaro ndamubura noneho ndavuga nuko byagenda kose hano sinzahava ntapfuye nibwo yakoze ibishoboka byose atangira kugerageza kuyegereza aba bantu batabara imbabare. Reka rero twongere twihute cyane duterera amaso ku mbuga nkoranyambaga n'ubutumwa bwa buri munsi navuga ko ari buri saha witwa Faustin Twagiramungu alias Rukoko nkuko basigaye bamwita ku mbuga nkoranyambaga na akazina gashya baherutse kumuha. Uyu Rukoko rero akomeje kugenda atangaza amagambo atandukanye mu butumwa bwe bwa buri munsi. Muri iyi nkuru yacu rero ntabwo tugiye kubukomozaho bwose ahubwo tugiye kwibanda kuri bumwe mu butumwa bwatumye ahabwa induru ku mbuga nkoranyambaga. Ni imibare rero yashyize ahagaragara ashinja Leta y'igihugu cy'u Rwanda ko idacyura impunzi. Ubwo birumvikana ko yasabiraga abajenosideri ndetse nabo muri FDR ngo gutahuka. Tugiye kubikomozaho rero muri inkuru yacu nongeye kuguha ikaze nkanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe mu makuru atandukanye tuba dukomeje kugenda tukugezaho umunota ku wundi. Ni ukureba hasi handitse subscribe gusa nanone ukibuka ko aya makuru y'abanzi b'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abagamije kuruhungabanyiriza umutekano ni amakuru twibandaho cyane hano ku muyoboro wacu. Ni Twagiramungu alias Rukoko, uyu ni umusaza w'umuheza nguni ushaje yanduranya yongera rero gutangaza ibihuha bitera benshi kwibaza niba noneho wageze ahatakibasha no gusoma cyangwa se gutekereza. Ni ku mbuga nkoranyambaga nk'uko yabigize umuco yongeye kwandika agoreka ukuri ku bijyanye no gucyura impunzi hano mu gihugu cy'u Rwanda aho mwiso ninke yavuze ko Leta y'igihugu cy'u Rwanda irangajwe imbere n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame ngo kidafite kandi kitigeze igira gahunda yo gucyura impunzi z'abanyarwanda bari hirya no hino ku isi. Uyu Twagiramungu wasaga naho asabira abajenosideri ndetse nabo muri FDR gutaha yabitangaje mu butumwa yongeye gushyira ku rukuta rwe rwa Twitter ariko nanone ubwo butumwa bukaba bwasamiwe hejuru n'abanyarwanda maze bamwibutsa byinshi bitandukanye byakozwe na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda mu gucyura izo mpunzi ndetse bimwe turaza no kubikomozaho muri iyi nkuru yacu. Twagiramungu rero wabeshye isi bigeze ahangaha na ubwe ndibutsa ko adasiba gusabwa gutaha mu gihugu cy'u Rwanda ku bushake dore ko rero u Rwanda rwo ari amahoro. Ni mu gihe kandi uyu musaza w'umuheza ngo niwe ubwe yaje mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka wa 2023 aje kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu ariko nanone abanyarwanda bamwereka ko batamukeneye na cyane ko amajwi yabo bose bayahundagaje kuri